twongiye kubayikaze nanone mu kiganiro Discover kuri Precision TV. Tukibutsa ko ushobora gukora subscribe, share, like ndetse na comment. Aha turi ni muri coffee shop, bagiye kudutegurira milkshake. Mukurikirane uburyo itegurwa, bityo mujye mumenya ibintu bitandukanye bikorerwa hirya no hino, ujye ubirya ukumva biraryoshye ariko ntabwo ubuze ukuntu byateguwe. Aha ngaha tugiye kureba rero ukuntu biba byateguwe. Watangira wibwira badukurikiranye? Nitwa Jeff, nkaba ndi umubariste muri La Toscana coffee shop. Numvishemo dusaba milkshake, dufite flavor eshatu, hari vanilla, strawberry na chocolat. Hari igihe tuzikuvangira, washaka imwe scoop tukayigo. Noneho njye ndashaka ko uyu munsi nonaha munkorera events. Turayikora. Okay, twagiye. Kubera ko ziba zivanze, yari vanilla gusa nkoresha caramel, ariko nazivanze ngomba gukoresha chocolate sauce. Then niyo nsukamo ariko ndimo afite room cream ushobora gushyira birangiye cyo twongeye kubashimira mwe mukomeje gukurikirana Precision TV ikiganiro Discover. Nkuko mumaze kubibona, tumaze gutegurirwa milkshake. Milkshake mwabonye kwitegurwa, ariko biterwa n'iyo ushaka. Ku bantu benshi bayizi, iraryoha, batubwiye ko ifite vitamine zitandukanye, yubaka umubiri ku bana ndetse no ku bantu bakuru. Ikindi kintu cyiza cya milkshake ni uko ifasha mu buryo butandukanye bwose. Ndagushishikariza kuyirya ndetse nawe utarayirya wa testing.